Muraho neza. Nanone twongeye kubaha ikaze ku muyoboro wacu wa YouTube. Twongeye kubaha ikaze. Uyu munsi rero turi buganire ku ndwara abantu benshi bajya bakunda kubona, benshi bakayidaramatiza cyangwa bakayihindura urw'amenyo, bita isiteri mu gifaransa, hysteria mu cyongereza, cyangwa akadege mu kinyarwanda, bamwe bayita ngo ni akadege, abandi bakayita ngo ni maladie d'amour. Muri rusange rero iyi ndwara turi burebe indwara ni iki, turebe amwe mu mateka yayo, turebe ibimenyetso byayo, turebe ikiyitera, turebe se ni gute wayivura cyangwa wafasha umuntu wagize ikibazo cy'iyo ndwara. Rwose nimba utarakora subscribe yikore, kuko ibiganiro nk'ibi byinshi turabifite kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi kuri uno muyoboro wa YouTube. Muri kumwe nanjye muganga Twizerimana Ferdinand. Dutangiye twihuse rero, iyi ndwara ya hysteri cyangwa maladie d'amour cyangwa hysteria cyangwa bimwe abantu bakunda kwita akadege, ni indwara iterwa kenshi, nako indwara twasobanura nk'aho ari uruhurirane rw'ibimenyetso umuntu agaragaza bitewe n'uko we ari kwiyumva cyangwa bitewe n'ibyiyumvo afite. Akenshi bakunda kuvuga ko ari igihe umuntu yiyumva akumva afite ibyiyumvo bikabije cyangwa bihambaye, agatangira kugaragaza imwe mu myitwarire idasobanutse, irimo nyine bimwe mu bimenyetso umuntu ashobora uzasanga umuntu azabona, mwebwe nubwo mubona ari ibyarimo ari nka drama, ariko we aba agaragaza, donc aba hari iyindi saba arimo. Ashobora kuba abona ibintu mwebwe mutari kubona, cyangwa ugasanga nk'igice kimwe cy'umubiri cye kiri gukora, donc yagize pararize, ariko akenshi biturutse ku mitekerereze umuntu afite. Ari byo bita rero emotional behavior, imyitwarire y'umuntu ijyanye n'ibyiyumvo by'umubiri. Muri rusange rero uzasanga iyi ndwara bayitazira abagore, bavuga ko abadamu aribo bakunda kugira icyo kibazo cya pararize, ariko muri rusange cya pararize cyangwa kugira iyi ndwara ya hysteri cyangwa maladie d'amour, ariko muri rusange ntabwo ari indwara y'abagore gusa, ko n'abagabo barayirwara. Tugiye kureba rero bimwe mu bimenyetso uzasanga umuntu uyirwaye azaba afite. Icya mbere, uyu muntu azatangira kugira ikibazo cyo kugaragaza ibimenyetso bitandukanye. Ubona arimo akubita amaboko avuga ati ndapfuye. Ikindi, atangire wenda kureba ibikezi. Ikindi, ubone wenda igice cy'umubiri avuga ati kano kaguru ntikari gukora. Ikindi, atangire wenda gufentinga, ubone yatangiye kudandabirana, rimwe na rimwe ashobora no kwitura hasi kenshi. Ikindi, uzabona umuntu agize uburibwe bukabije, agaragaza ahantu ko harimo hamurya bikabije,
Ikindi hari abahumeka insigane, ubone umuntu atangiye guhumeka insigane cyangwa atangiye gusepfura cyane, nacyo ni ikindi kimenyetso cy'umuntu ushobora kuba afite ubwo burwayi. Muri rusange rero hari n'abatangira kugira ibimenyetso nk'iby'abantu bafite indwara y'igicuri. Nubona umuntu ufite ibyo bimenyetso rero, nubwo wamenya ko ari hysteri arwaye cyangwa ari iyo ndwara turi kuvuga aho arwaye, wimuharasinga, donc wifata uwo muntu ngo utafata ko arwaye. Yizera ko arwaye, ahubwo ushake uburyo ki uri bumufashe. Tugiye mu mateka y'indwara rero, ntabwo turi bwibande mu kujya mu mateka cyane, kuko ni indwara uzasanga abantu benshi batarayanditseho. Gusa bavuga ko nko mu 1900 hari umunyamisiri wabonye indwara, ahita yita indwara igaragaza kugenda cyangwa kumuvinga, kugenda kwa nyababyeyi, donc aho nyababyeyi ikora ibintu bidasobanutse, donc nyababyeyi ikikoresha muvuma, donc ikatangira izamuka imanuka. We niko yabibonye, hanyuma birangira ngo kugira ngo iyo ndwara ngo ayivure, ngo yafataga ikintu gihumura nabi, donc ikintu gifite impumuro ikabije cyane, akagishyira ku mazuru y'uwo muntu wagize icyo kibazo, hanyuma ibimenyetso bigahita bihagarara. Cyangwa akayifata ngo agafata icyo kintu gifite iyo mpumuro ifite iri pika, iri très pika, akagishyira nko ku gitsina cyiwe, hanyuma ngo ibyo bimenyetso bigahagarara. Hanyuma byakomeje, ubushakashatsi burakomeza. Hari umugereki rero waje, ubundi hysteri bituruka ku ijambo ry'ikigereki hystera, bivuga nyababyeyi. Nyuma rero nibwo ubushakashatsi bwakomeje, haza kuza umuhanga witwa Thomas, waje kuvuga ko ibimenyetso bidaturuka muri nyababyeyi, ahubwo bituruka mu mutwe. Ariho byahise bigaragara ko indwara itarwarwa n'abagabo gusa, ahubwo ishobora kurwarwa n'abagore gusa, n'abagabo bashobora kuyirwara. Twihuse rero, reka turebe mu biyitera. Iyi ndwara ishobora guterwa n'iki? Twabonye ko ari indwara ishobora guturuka ku mitekerereze. Rimwe na rimwe rero ishobora kuba ku muntu bitewe n'amateka yabayemo. Wenda hari nk'ibibabaza umubiri byamubayeho, cyangwa yarahohotewe. Muzi ko ihohoterwa ririmo amoko menshi. Hari ihohoterwa ryo ku mubiri, ribabaza umubiri. Hari iribabaza ryo gufata umuntu ku ngufu cyangwa rikorerwa ku gitsina. Hari ihohoterwa wenda ryo ribabaza umutima, cyangwa hari nk'ibyorezo cyangwa ibindi bintu byamubayeho. Urumva ni ibintu bishobora gutuma uwo muntu atangira kugira ibimenyetso bya hysteri. Ikindi ushobora no kubona wenda ari umwana wagize childhood abuse, cyangwa wabayeho wenda ababyeyi bamutoteza bikamutera, cyangwa akagira wenda, hari abenshi wenda babihuza n'urukundo, bakaba bati wenda umuntu wanyuze mu rukundo rukamubabaza cyane bikamutera agahinda gakabije. Ako gahinda rero kagahita gatuma atangira kugira ibimenyetso bigaragara ku mubiri.
Ikindi bavuga ko iyi ndwara ishobora kuba contagious cyangwa ishobora kuba uruhererekane mu bantu, ugasanga nk'abanyeshuri bari ku ishuri nimba umwe atangiye gusepfura n'abandi bose bahise batsepfura. So rero ni ikimenyetso kigaragaza ko umuntu ugize icyo kimenyetso ashobora kukigira akarwara iyo ndwara ya hystérie abikuye kuri bagenzi bakurikije uko abandi bagenzi be bigenze. Murabizi abana bari ku ishuri akenshi iyo umwe agize ikibazo ubona no mu bandi cyane cyane nko mu bakobwa hatangiye kugaragara icyuho nyine cy'iyo ndwara bitewe n'iki nuko iri contagious nyine ishobora kuba uruhererekane ikava ku muntu umwe ijya ku wundi. Dukomeje rero tugiye kureba se ni gute wayivura cyangwa ni gute wafasha umuntu wagize icyo kibazo cyayo. Muri rusange rero iyi ndwara nta muti uri specifique wavuga uhari, ariko bavuga ko kuganiriza umuntu wagize icyo kibazo mukaganira ku bibazo we afite ubwabyo ari wo muti, ni wo muti wa mbere. Rimwe na rimwe ariko n'indi miti ishobora gukenerwa, nk'umuntu ufite uburibwe ushobora kumuha umuti w'uburibwe, cyangwa hari n'ababa bafite n'agahinda gakabije bikaba ngombwa ko hari imiti batanga kwa muganga ijyanye no kuvura abantu bafite ikibazo cy'agahinda, nayo bashobora kuyimuha ariko iza ari second choice. Icya mbere umuntu aba akeneye ni ukuganirizwa. Akenshi kwa muganga ibyo bintu bikorwa n'abaganga bashinzwe ubuzima bwo mu mutwe. Niyo mpamvu rero igihe umuntu agize icyo kibazo ihute kumugeza kwa muganga. Haba hari inzobere mu bibazo byo mu mutwe. Ndabizi mu gihugu cyacu nta vuriro na rimwe, akenshi birashoboka ko hari ataba afite ariko menshi mu gihugu araba afite. Iyo umugejejeyo cyangwa niyo yaba ataba afite n'abandi baganga bize ubuvuzi rusange baba bashobora kubafasha kuko hari amahugurwa amwe n'amwe baba barahawe ku buzima bwo mu mutwe. Muri rusange rero ni ibyo ngibyo gusa umuntu byabayeho tugiye kureba se ni biki wamufasha, ni iki cyihuse wamufasha. Nimba bibaye ku muntu urabigenza ute? Icya mbere umuntu aba akeneye ni ukumufasha kuba aho ari. Tuvuga ngo we imitekerereze iba yimutse, aba atekereza ku hazaza cyangwa atekereza ku hahise. Mufashe kuba aho hantu. Icya kabiri hari imyitozo yo guhumeka. Muzabireba kenshi mu kibuga, nk'umukinnyi iyo agiye gutera penalite cyangwa agiye gutera coup franc, uzabona asa n'uhumetse cyane. Ziriya ni zimwe muri tekinike baba barabigishije kugira ngo igihe yumva donc nimba agiye gutera penaliti iri buvemo igitego kijyana wenda ikipe mu gikombe cy'isi, urumva donc hari stress aba afite. Kugira ngo rero abe présent, ubwonko umutwe we ugaruke ku murongo, uzabona ko icyo kimenyetso. So no guhumeka rero mu buryo buri rythmique, gusohora umwuka wongeza uwinjiza, nawo ni ikintu wakoresha umuntu ufite icyo kibazo nabyo bikamufasha. Ikindi abenshi uzasanga afite ibimenyetso byo kwanga kuvuga. Iyo atari kuvuga rero muhe agapapuro. Umuha agapapuro akandikaho ibibazo byose yumva afite, donc ibintu byose afite akabyandika. Iyo abyanditse rero uramubwira akibanda ku bimubabaje cyane, hanyuma ukabisoma ukareba rero ukiga uburyo ki wamufasha. Ikindi buriya hari abantu batita kuri siporo, ariko siporo ni ingenzi mu gushyira mu kugarura umuntu cyangwa gusohoka ukajya ku mazi,
ni ingenzi kugarura ubwonko cyangwa kugarura ubuzima bwo mu mutwe ku murongo. Niyo mpamvu rero biba byiza buriya iyo ubona bishoboka wajya mu gasiporo ugakora kamarshe, ukurira imisozi, ugatemberana n'inshuti mukajya muri siporo, bigufasha mu kugarura ubwonko ku murongo. Urumva rero umuntu uko uzi ko akunda kugira icyo kibazo ugerageza ukajya muri ibyo bintu byaroja byo kuruhura umubiri. Ikindi ni ukuruhuka bihagije. Hari igihe bikubaho akenshi uri wa muntu utajya ufata umwanya wo kuruhuka, kuryama kumva ubwonko buri ku murongo nyine ukaruhuka. Ni byiza nabyo rero gufata umwanya, nimba ari igihe cyo kuryama akaba ari igihe kuryama ukaruhuka bihagije, ukaruhura umubiri. Muri rusange rero nibyo twabwira kuri iyi ndwara ya hysteri. Uramutse wumva kino kiganiro hari icyo kikunguye ku bumenyi wari ufite kuri hysteri cyangwa kuri maladie d'amour cyangwa icyo bita indwara y'akadege, kora subscribe uzabona ibindi biganiro byinshi kuri ino chaîne. Wakoze kudukurikira, Imana iguhe umugisha.